ashobora kugufasha kugira ubwenge bwo kugira ibyo ugeraho, kugira ngo ugere kuri ya mafaranga nyine, kuko nk'uko twabivuze, kuri araguseka cyane, akavuga ngo icyo nabuze si icyo, nabuze amafaranga. Ariko ubwo urumva sinzi niba wafasha kumvisha imena ukuntu, kuko reba, uramubwiye ati jye hano hari ubumenyi bushobora kugufasha kugera ku mafaranga, ariko rwose we afite ko ikibazo ni ukuvuga ngo reka mbyoroshye, twese tuzi ko mu buzima busanzwe n'isi kamere ntabwo ushobora gutera avoka, sibyo? Cyangwa ntabwo ushobora kwitega gusarura avoka utateye igiti cyayo. Siko bimeze? Sibyo? Nimba ushaka kuyisarura ari wowe wayihinze, ukayisarura mu bushobozi bwawe, ari nawe wabonye umurima wo kuyihingamo, birashoboka ko wazategereza igihe, cyangwa ukajya uvuga ngo ngewe ikibazo mfite ni ukutabona avoka, kandi utajya gushaka urubuto rwayo ngo uyitere. Sinzi niba bimakinga sense. Mba shaka kumvisha imena neza ngo Ku mafaranga, nkubaza ikibazo cya mbere ni icy'abantu benshi batajya batekereza ku mafaranga kandi bagakwiye kumenya, cyaba ari ingenzi. Icy'ingenzi kurusha ibindi byose, nk'uko duhora tunabivuga, ni uko abantu benshi bakura amafaranga mu buryo butamenyerewe. Abandi baba batekereza yuko uburyo bumenyerewe twese tubuziho, ni umushahara, wacuruje ibintu byawe, wakoze product, ibyo hari ibyo ugenda ubona ukabona ko bigenda bitanga amafaranga. Ariko hari icyo bita iceberg money. Bavuga ko igice 90% ntabwo kiba kigaragara cy'amafaranga, ntabwo kiba kigaragara, kiba kiri munsi.